Uyu munsi nongeye guhembwa amafaranga 1000 yose. Ni akayabo kayo. Uzi guhembwa amafaranga inoti y'1000 ifunze yuzuye ngo guci? Ahubwo ndayiririmba, ndayinywera, ndayisingiza, ndanayitakaye. Iyi noti y'1000 rwose nyibonye yari ikenewe mu buzima bwanjye. Ahubwo nabo abajyama bajyaga banseka ngo ntabwo ntereta. Umva, ndaje mbakozemo kabisa. Chérie wanjye Anje ndahita mutama akantu rwose ku buryo ibintu birajya biba check checking. Muri noti y'1000, aha mfite 1000 cyanjye sinagikoraho, 500 yanjye sinayavunjisha, 200 yanjye nsangira n'inshuti, 100 ryanjye ndarirarira. Aha noneho rero ubu ngubu ni ukuvuga ngo umuchéri wanjye agomba kubaho neza muri kino cyumweru, ubuzima bwanjye bukaba bumeze neza tayari 100% kubera amafaranga yanjye, inoti y'1000 yonyine maze kugira. Ubundi abajyaga bavuga abamvuze bari hehera? Bajya imbere njye mbarebe. Ah, chéri wanjye arahamagaye se kano kanya? Kandi ubu se nta ashaka kumbwira ra? Ariko buriya wabona ari inkuru nziza. Kano numve. Oui chérie. Yego chou. Umeze neza, nta kibazo? Bébé, ndashima pe. Nanjye meze neza cyane rwose, ubu ntemba itoto. Nako nari mvuze ngo rwose nta kibazo, ndi tayari cyane. Nuko nyine nta kibazo rwose, turashima. Nizere ko namwe nta kibazo. Akabazo se? Kabazo kahe? Nakubwire se? Ngaho mbwira, nta kibazo, ndakumva chou. Nyine chérie, urumva nyine nashakaga ngo nisukishe, ubundi nyine baza kwishyura. Yego, niwisukishe nibura amazi.